Mbese urukundo rwanjye na Mukarukundo ko rumeraho amasubyo aho rwakajeho amahundo, ubu koko nibyo? Ndabaza Rukundo marebe Karabo, Karabo marebe Rukundo. Rukundo rwankunze nanze, birangira nanjye nkunze, none disi biranze. Rukundo rwanjye uranze, unsize none ndembye, ugiye rwose unaye, unsize mbaye intere. Rukundo rwanjye uranze, Rukundo rwanjye uranze, rubavu rwanjye nkunda, mutima wanjye utera, unaye none ndeba, umaye rubanda bose. Rukundo rwanjye uranze. Oya disi ndagiye, nari nzi ko nje kwa byose, none mbuze byose. Humura uzabona abandi, ntinyagasamburare. Oya reka ngende nsanga uwo baruta, ntuzantuza heza, tukabyara abana beza, tukabona byose byiza. Hoya se wimunga, kuko urabizi ndagukunda, ndagukunda mutima utuje, ndota ndota ndata numva nzatuza, none uranze. Rukundo rwanjye uranze. Ubundi se ko naguharitse, yewe siniyandarike, none ukaba undambiwe, ukaba unaye namuwe. Rubavu rwanjye yambabariye ko kwihangana byananiye. Rukundo rwanjye uranze. Oya dore nari akazuba nkurikira abajene, nifuzwa na bose, ntange ngo ndi kwa byose, cyahebye ukajya. Erega simpfe n'icyo twa tugambo dusize ubuki, ya mitoma itomora imitima, bwa bwiyemezi bwahanura indege. Harya ngo uzantuza inyuma y'isi, ngaho ntazabona irungu, aho ntazifuza nzagabirwa, nkashisha numva nkaba uwawe, none ndashira numva isarine yose. Oya ndekura ngende. Hoya ibyo bintu ndabyumva, nubwo byatuma njya mu mva, ariko ni ukuri ndagukunda, nubwo wowe utankunda, nyamara ushaka watuza. Ariko oya reka agende. Yego nagukundaga, ariko ubuzima buranze, imibereho ntayo. Uyibuka oya ndi Mukarukundo, nkeneye abankunda ariko bafite byose, fatara indagira nkawe. Hoya nako nturakare, hoya byumve niko biri, ko niko kuri. Chérie, ngwino ngushimishe, ngutembereze, nguteteshe, ngutuze aheza harusha heza, ureke imbeba z'imyaka zivuga amanjwe nta kimwaro. Aho nunyumvira, nunyumvira wowe se uteye uturuka he? Uwo muco wawukuye he? Kuki mwivanga muvangura ibyo mutavanze, guhera Monday kugeza vendredi muvanga? Bundi mumeze mute? Reka umwana agwa ahashashe, ashishuke amabavu ajya ejuru, ajundike iyo gati nashiti. Iyi si level yawe, rekera utazisama wasandaye. Erega ubu si nka mbere, nyamuneka jya witonda. Kudoda inkweto si ikintu, ntibyaguhisha kuko igisabo ubwo udafite ikofuri ikigwari. Ahubwo chou dore.